Nshuti bakunzi ba televiziyo y'u Rwanda by'umwihariko ikiganiro dusangire ijambo tubahaye ikaze mu kiganiro cya none turaza kuganira cyane dushingira ku bushakashatsi bwakozwe ariko tunagendera kuri gahunda y'intego leta y'u Rwanda yihaye yo kugabanya ibyuka byoherezwa mu kirere bishobora guhumanya ikirere ariko bikaba byanagira ingaruka ku buzima bwa muntu. Muri 2030 u Rwanda rwihaye intego ko ruzaba rwaragabanyije iyi myuka ku kigero cya 38%, ariko hari ubushakashatsi bugenda bukorwa bugamije kugira ngo iyo myuka tuzagere ku ntego u Rwanda rwihaye. Harimo no kuba hari ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA bugaragaza yuko bwakozwe 2018 bwagaragaje ko urwego rw'ubwikorezi no kuvuga ibinyabiziga ruza kwisonga muri bimwe mu bitera irihumana ry'ikirere. Tugiye kuganira ku ngingo iri buze kugaruka ku buryo bwisumbuyeho bwo gupima ibyotsi biva mu binyabiziga. Ngiyo ingingo tugiye kuganiraho turi kumwe n'abatumirwa turi buze kubana muri iki kiganiro. Duhe ikaze Madame Kabera Juliette ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije. Tubaha ikaze mu kiganiro. Turi kumwe kandi na Dr. Edizo Rwagasore ni umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya ibyorezo mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC. Tubaha ikaze Edizo. Murakoze Pride. Turi kumwe muri iki kiganiro na Bwana Byiringiro Alfred, uyu ni umujyanama mu bya tekiniki ushinzwe gutwara abantu n'ibintu muri Minisiteri y'ibikorwa remezo. Tubaha ikaze. Murakoze cyane. Yego. Reka tuganire kuri iyi ngingo na ngaruke gatoya ku muyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije REMA. Nari mvuze ku bushakashatsi bwakozwe 2018 bwagaragaje iki? Murakoze cyane Bright. Ubu bushakashatsi bwakozwe bugamije kugira ngo tumenye ni iki gituma umwuka duhumeka wandura, wanduzwa n'iki, ibipimo bigeze hehe. Ubu bushakashatsi bwagaragaje ko icyanduza umwuka duhumeka kiza ku isonga mu mijyi ari sekita y'ubwikorezi yo gutwara abantu n'ibintu, ariko mu bice by'icyaro umwuka duhumeka wanduzwa n'ibicanwa dukoresha, ndetse no gutwika, byaba ari ugutwika imyanda, byaba ari ugutwika ibiyorero, ibyo biri mu byanduza umwuka duhumeka mu bice byo mu cyaro. Inganda zaje ku mwanya wa gatatu. Turibaza ko ari uko wenda tutaragira inganda nyinshi. Icyo ni cyo ubushakashatsi bwagaragaje. Mbaze none kurwanya ihumana ry'umwuka duhumeka, uyu munsi ukurikiza uko mubona n'ubushakashatsi bwakozwe n'ingamba guverinoma y'u Rwanda ifatanyije n'ibindi bihugu byose byo ku isi, mubona umwuka duhumeka uyu munsi mu kugabanya iyo myuka, ishusho yayo muri rusange yifashe ite? Yego. Urakoze kuri icyo kibazo. Ubuziranenge bw'umwuka buragenda buba bubi. Mbega umwuka wandura, ubwo ndavuga umwuka duhumeka. Ibipimo turimo dufata biratugaragariza ko umwuka ukomeza kwandura, wanduzwa na bya bindi twakomeje kuvuga. Hari ibipimo tugenderaho biri hirya no hino, yo urebye usanga hari cyane cyane ikinyabutabire tukunze kwita PM2.5 mu rurimi rw'icyongereza. Mu kinyarwanda ngenekereje byaba nk'utuvungukira duto cyane tutabonesha amaso. Yego. Ariko tukaba dukubiyemo uruhurirane nyine rw'ibintu byanduye byaturutse mu bikorwa bitandukanye. Ubwo tuvungukira twavuze, ubushakashatsi butwereka ko akenshi duturuka mu binyabiziga. Birimo biriyongera, tugereranyije n'ibipimo byemewe bya OMS byiyongereye inshuro 5 kurenza aho byakagombye kuba biri. Ibyo rero bituma leta y'u Rwanda ivuga ko hagomba kugira igikorwa kugira ngo uko kwiyongera kutakomeza kubaho, cyane ko tuzi ko n'ibinyabiziga birimo gukomeza kwiyongera. Ubwo two tuvungukira n'uduturuka muri ya myotsi iva mu mashampoma n'indi myotsi ishobora guturuka ahantu hatandukanye mu binyabiziga, cyane tuba twavungutse ku modoka na moto n'ibindi binyabiziga. Bituruka muri kwa gutwika kwa mazutu, kwa esansi, turi bukuremo ingufu zituma ikinyabiziga kigenda. Ni uruvangitirane rw'utuntu twinshi,
ariko ikigoye ni uko tutabasha kutubonesha amaso, ahubwo tukaba turi mu mwuka duhumeka, aho tukaba twatera ingaruka ku buzima. Mugenzi wanjye Edouce araza kubigarukaho mu buryo burambuye, ariko mu mijyi utwo tuvungukira tuvuga duturuka mu myotsi y'imodoka y'ibinyabiziga. Yego, ubwo Bwana Rufreda ashobora kuza kudufasha kutubwira byaba bituruka ku modoka zishaje, ko mbona mu mujyi n'ahandi mu gihugu ni kimwe mu gihugu gifite imodoka zikiri nshya. Turiya tuvungukira tuba twatewe n'iki, n'ubuziranenge bw'ibinyabiziga dufite mu Rwanda uyu munsi buhagaze gute? Murakoze cyane. Duhereye no ku buzima busanzwe abantu baba mu cyaro, urabona iyo bacanaga twa tuntu twita udutadowa cyangwa se amatara ariho ibirahuri, urabona ko iyo bacanye rwa rumuri ruzamuka, iyo hashize ikirahure kirandura. Turiya tuntu nanone iyo urebye muri ino tiyo imyotsi y'imodoka zisohokeramo, iyo ukozemo usanga hatangiye kuba umukara. Bisigaye binagaragarira no kuri ano mapoto y'amashanyarazi, aho usanga amapoto nayo yatangiye yari umweru agatangira guhinduka umukara. N'ibiti nabyo usanga byatangiye guhinduka umukara. Rero cyane cyane ibyo bintu bituruka, hari tekinoloji yarakoreshejwe, ubuhanga bwarakoreshejwe bakora moteri, ku buryo ibyo bipimo byo gusohora utwo twuka haza hakirimo twa tuntu tutahiye neza. Ariko imodoka igenda isaza, uko igenda isaza itanitabwaho neza, niho kwa gutwika ya esanse ya mazutu ntibashe gushya neza. Iyo idahiye neza rero, kugira ngo binafashe na moteri gukora neza, nibwo twa tuntu tutahiye neza tuza tukazamo twa tuntu twatuvungukira, ari two tubusanga hasohoka ibintu by'umukara. Buriya tuba twabaye twinshi, noneho byasohoka bigatangira kuba umukara. Mu gihe yari nshyashya moteri bitwika neza, ku buryo nubwo tuba turimo ariko tuba ari dukeya cyane utabasha kutubona. Yasaza igatangira kudashya neza, nibwo utangira kubona imodoka itari ifite umwuka, ukabona umwuka watangiye gusohoka yenda ishaje, cyangwa se n'umuntu nyirayo atayifashe neza kugira ngo moteri ibashe gutwika neza. Dr. Edizo, ibi byose wenda turaza kuvuga ku ngingo nyirizina, ariyo turi buze kuganiraho cyane, ijyanye n'uburyo bushya bugiye gushyirwaho bwo gusuzuma iyi myuka, ariko byose biganisha ku buzima bw'abantu. Iyo ugiye kureba mu Rwanda, ishusho ihagaze ite y'indwara zishobora kuba zituruka ku ihumana ry'umwuka duhumeka? Bright, urebye mu by'ukuri inzego z'ubuzima zirahangayikishijwe n'ingaruka ku buzima ziterwa n'imyuka ihumanya ikirere, cyane cyane nk'ukuntu Deja ivuze, imyuka iva mu binyabiziga, imodoka, moto. Ibi byagiye binagaragara kubera yuko nk'ukuntu yabivuze harimo chemicals. Izo chemicals hari ibinyabutabire, ariyo bita PM2.5. Iyo ngiyo niyo iza ku isonga, ku buryo iyo umuntu ayihumetse ishobora kubera ko ubwayo uko ikoze ni nto cyane, ni ntoya ugereranyije n'izindi chemicals, ku buryo yinjira mu bihaha mu buryo bworoshye, bigatuma habaho ingaruka cyane cyane ku ndwara zimwe na zimwe twavuga nka asthma, indwara z'umutima ndetse n'indwara za kanseri. Ariko nanone hari n'izindi chemicals ziva mu binyabiziga, harimo iyo twavuga wenda ni carbon monoxide na nitric dioxide. Izi zose iyo zituma wa mwuka mwiza tumenyereye guhumeka ari oxygen ugenda ugabanuka mu kirere. Ibi rero mu by'ukuri urumva ko ni ibintu bihangayikishije, kandi urebye ku ngaruka zishobora kuba muri ako kanya, hari n'izindi ngaruka zishobora kuza nyuma y'igihe kirekire. Kandi nk'ukuntu mubizi ni uko ubundi isuku ni isoko y'ubuzima, ariko isuku, iyo tuvuze isuku ntabwo bivuga gusa isuku yo ku mubiri, ahubwo n'isuku y'uburyo ibyo duhumeka nabyo ni ingenzi cyane ku buzima. Edizo, iyo ugiye kureba mu ndwara zihari zishobora kuba zituruka, wari uvuze kuri asima, uvuga ku ndwara z'ubuhumekero na zimwe muri kanseri, ni iyihe ndwara mubona ishobora kuba ihangayikishije, ishobora kuba ifitanye isano n'ihumana ry'umwuka duhumeka ihari mu Rwanda? Kugeza ubu ngubu n'imibare uko igenda igaragara ni uko abantu bagenda biyongera cyane cyane barwara indwara za asima. Ugereranyije imibare igitangwa ni uko abantu bageze kuri 200 buri mwaka barwara uburwayi bwa asima, kandi ni uburwayi busaba yuko iyo umuntu agize ibyago byo kurwara iyi ndwara, bisaba yuko umuntu ajya kwivuza buri kwezi akabona imiti.
mwumva ko ni ibintu bihangayikishije. Tugifite abantu bageze kuri 1500 dukurikirana ukwezi umunsi ku wundi. Hari n'izindi ndwara, twavuze indwara z'umutima, dufite abantu bageze ku 140 barwaye indwara z'umutima. Mwumva ko ibi byose birahangayikishije, bisaba yuko mu by'ukuri ko ingamba zishyirwaho kugira ngo duhangane n'izi ndwara zishobora kuzavamo n'ibyorezo mu gihe tubiretse bigakomeza byiyongera. U Rwanda rufite gahunda nyinshi rwashyizeho zo guhangana n'iri humana ry'ikirere, bishingiye kuri gahunda zitandukanye n'uburyo biyemeje mu masezerano basinyanye n'umuryango w'abibumbye wita ku buzima n'ibindi bihugu, ugamije kugira ngo hakorwe ibishoboka kugira ngo umwuka ujya mu kirere uhumanya ikirere ubashe kuba wagabanyuka. Hari uburyo bushya bwatekerejwe bushobora kwifashishwa mu gupima iyi myotsi cyane cyane ituruka mu binyabiziga, cyane ko biza ku isonga. Ubu buryo buzakora gute? Buzakorwa na bande? Yego, urakoze kuri icyo kibazo. Ubu ni uburyo bwisumbuye bwo gupima imyotsi ituruka mu binyabiziga. Twese tumenyereye ko dukoresha controle technique buri mwaka ku bantu bafite ibinyabiziga bidakora akazi k'ubwikorezi. Ubu buryo bushyashya tugiye gukora bwo gupima iyo myotsi buzakorerwa aho ngaho muri controle technique n'ubundi hose hirya no hino mu gihugu. Dufite 5 aho hose hazajya hapimirwa iyo myotsi. Ubwo ni ukuvuga imodoka, ni ukuvuga na moto. Bizajya bikorwa n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA, dukoresheje tekinoloji yisumbuyeho. Nongere wenda nibutse ko twari tumenyereye ko dukoresha controle technique bakatupimira imyotsi, ariko bikaza ari muri rusange. Bikaza ari ukuvuga ngo twapima imyotsi, imodoka yawe ifite icyotsi kibi, genda ukosore, cyangwa se nta kibazo ufite. No munsi wa none ibipimo tubona twabonaga bitadufasha kuri cyane unarebeye no ku mibare Dr. Edson yatubwiye. Niyo mpamvu iyi technology noneho tugiye gukoresha izajya itubwira ngo muri wa mwotsi imodoka yawe isohora harimo ibinyabutabire bimeze gute. Ubusanzwe ntabwo bagaragazaga ikigero cy'ibinyabutabire kiri mu myotsi. Twamvaga ari imyotsi muri rusange, kandi ntago imyotsi muri rusange ariyo itera za ndwara twumvise, ahubwo ni bya binyabutabire birimo. Ubwo rero tugiye kumenya ngo mu myotsi y'imodoka ya Dr. Edson harimo ibinyabutabire bingana gutya, kandi biri kuri iki gipimo. Nibirenga za standard twavuze Euro 4 ni igipimo cy'ubuziranenge bw'umwuka dufite cyashyizweho n'ikigo cy'igihugu cy'isura ubuziranenge. Nubirenza ubwo uzasabwa kujya gukosora, kujya gukoresha imodoka yawe kugira ngo noneho ugaruke twongere tugupimire turebe ko wabikosoye ubone guhabwa license yo kujya ku muhanda. Mu gihe utaba watsinze icyo gipimo, wagejeje kuri cya gipimo cyemewe, ntago waba ufite controle technique yuzuye. Wenda turaza kureba icyo bije gukemura, ariko ukomoje ku cyitwa Euro 4. Euro 4 mwadusobanurira ko ari icya Fred, yo izakora gutije gukemura iki? Murakoze cyane. Nkuko umuyobozi wa REMA yarabivuze, Euro 4 ni ibipimo by'ubuziranenge byashyizweho. Nkuko mu byumva harimo Euro bijyanye cyane cyane byatangiriye mu Burayi. Rero mbere hari igihe habaye imodokari zikorwa izo za Euro zitariho, ariko hatangira kuza Euro 1, haza Euro 2. Ibyo byose byazaga bitewe n'ubwo wabonaga bino bipimo, bino binyabutabire bine bababwiye. Yenda mu Kinyarwanda biri buze kugorana, ariko ibinyabutabire bine by'ingenzi bareba, izo za PM2 n'igice, CO bita carbon monoxide, niyo bita NOx, nitrogen oxides, na hydrocarbon. Ibyo ni ibinyabutabire biba biri mu myotsi ituruka mu binyabiziga. Rero izo tekinoloji zose bagiye bazihindura, cyangwa se ibyo bipimo by'ubuziranenge byagiye bihinduka kugira ngo bagabanye ibyo bipimo bya bino binyabutabire byangiza umwuka. Rero iki ngiki cya Euro 4 twari turi kuvuga cyaje muri 2005-2006 nibwo cyatangiye gukoreshwa. Bakavuga bati PM2 n'igice ntigomba kurenza ibi.
abakora imodokari, abakora ibinyabiziga bakabapima bakabwira ngo nimba umwuka usorwa n'iyi modokari ntugomba kurenza iyi n'iyi, nimba tugeze kuri carbon monoxide ntabwo igomba kurenza iki gipimo. Ubu ngubu i Burayi ho bageze kuri euro 6. Muri make rero ni tekinoloji ikoreshwa cyangwa se ibyo bipimo bikoreshwa mu gukora imodokari ku buryo bigenda bafite ibipimo ntarengwa bya bino binyabutabire bitagomba kurenzwa n'izo modokari baba bakoze. Muri make nuko nabivuga. Afurika tuzahora tugendera ku by'abandi nyuma babageze kuri 6 twe turarwana no kugera kuri 4. Binampa umwanya wo kukubaza, birashoboka ko ibinyabiziga dufite mu Rwanda byose byakuzuza ibyo bipimo bya Euro 4? Murakoze, ni ikibazo cyiza. Nk'uko ibyo standard cyangwa se ibyo bipimo by'ubuziranenge byashyizweho n'ikigo gishinzwe ubuziranenge, buri kinyabiziga kizajya gisabwa gusohora imyuka itarengeje ibipimo cyakoreweho. Yego. Nababwiraga ko mbere hari imodokari zitigeze zigendera kuri Euro, ariko nimba ikinyabiziga cyawe cyarakoreye kuri Euro 1, niba ajya gupima zana nimba kitarenza bya bipimo bya Euro 1, ese Euro 1 yagomba kutarenza ibihe bipimo. Nimba imodokari yawe yarakwanywe iyo tekinoloji ya Euro 3, bazareba ngo ntabwo ikinyabiziga cyawe kirenza ibipimo bya Euro 3, ibya Euro 4 nabyo bigende gutyo. Muri make rero ntabwo imodokari zose dufite uyu munsi zakuzuza ibyo bipimo bya Euro 4, ahubwo hazagenderwa ku buziranenge cyangwa se kuri tekinoloji icyo kinyabiziga cyawe cyakoreweho. Reka mbaze Deje, ibinyabiziga byose dufite, ubwo muri polisi bafite ukuntu babyita ngo ibinyamitende, ibinyabiziga za makuzungu n'ibindi, bafite amaterime bakoresha, ariko byose bigahurira ku kinyabiziga. Ni ikintu gifite ibiziga cyari cyo cyose cyitwa ibinyabiziga. Byose bizasuzumwa? Yego, ibinyabiziga byose bizasuzumwa. Tuzasuzuma moto, numva nari nazihereyeho, bizaba ari ubwa mbere zisuzumwe imyotsi, ntabwo zajyaga muri control technique. Tuzasuzuma amamodoka yose, ariko tuzasuzuma n'ibindi binyabiziga wenda bitajya ku muhanda ariko bikorera ahandi. Urugero nk'ibyo tujya dukoresha mu bwubatsi cyangwa mu nganda, nanone biterura ibintu bimwe na bimwe bikoresha, nanone bitwika essence na mazutu ariko tutajya tubona ku muhanda. Imodoka zikoresha, ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi ntabwo bizapimwa. Okay. Yego, ariko tuzi ko hari nanone ibinyabiziga bikoresha hybrid, bikoresha byombi. Ibyo byo bizasuzumwa kuko nabyo biba bifite component yo kuba bitwika za mazutu cyangwa essence. Izikoresha byombi zizapimwa, ariko ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi gusa ntabwo bizajya bipimwa imyotsi. Ubushobozi burahari bwo kubipima, ubu bwamaze kuboneka bwose, ku buryo ubu buryo niba ari nabwo butangiye, birumvikana wenda butangiye kubera iyo mibare yazamutse n'igipimo twifuza kugeraho kitarimo kugaragara neza, ariko nanone umuntu yakwibaza niba hari uburyo buhagije bwo kubipima. Yego, urakoze cyane, ni ikibazo cyiza. Uburyo burahari, ubushobozi burahari. Ubu turimo turavuga, turimo dushyiramo izo mashini hirya no hino muri za control technique. Tumaze gushyira muri control technique 3, hasigaje izindi 2 tugiye gushyiramo ibyo bikoresho. Hahuguwe n'abakozi bazabikoresha benshi, ubu tugeze kuri mibare 70 abamaze kubihugukirwa gukoresha izo mashini n'iryo koranabuhanga rishyashya. Icyo turimo dukora ubu ngubu ni igerageza, ni ugusuzuma ko bikora neza, dusuzumira ku zindi modoka ziba ziri aho hafi, twirinda ko noneho twabwira abanyarwanda ko baza noneho gukora ryasuzuma ry'ukuri aho bari buhabwe vignette cyangwa ntibayihabwe kuko batatsinze iyo test. Bazaze noneho imyiteguro yose yarangiye, tubaha service tutabatindije. Ubushobozi burahari kandi nabo twahuguye ubu bamaze kubimenyera, ariko no gukomeza kwigisha nabyo birakomeje. Alfred, nkamwe mufite mu nshingano gutwara abantu n'ibintu muri minisiteri bifite mu nshingano, mu gihe iri suzuma ryaba ritangiye gukora ndetse abantu bafite ibinyabiziga bakaza gusuzumisha, abazasangwa bafite iyo myotsi cyangwa se ibyo binyabutabire birimo ari byinshi, hari uburyo bwateguwe bw'uburyo bwo kubirwanya?
Murakoze cyane. Uburyo koko bwarateguwe. ubwo icyo nshaka kuvuga, umuntu azanye imodoka ye basanze ifite byinshi bisaba yuko abigabanya, bizagabanywa gute? Nk'uko nari nabivuze, cyane cyane iyi myuka ihumanya ikirere ituruka cyane cyane ku binyabiziga bitafashwe neza. Okay. Hari igihe usanga, urabona, hari igihe dukenera guhindura ibyo bita filtre cyangwa filters z'amavuta, tugakenera guhindura amapompe n'ibindi, ariko cyane cyane amafilita, yaba amafilita y'umwuka, kuko umwuka niwo ufasha imodokari gutwika bya mazutu cyangwa se esanse, noneho n'iy'amavuta. Rero ibyo bintu iyo bidakozwe neza, niho usanga ya modokari yasohoraga imyuka mikeya, noneho ikagenda irushaho kuba myinshi, ndetse igatangira no kujya igaragara n'amaso y'abantu. Ubwo rero ikizakorwa ari nacyo n'abantu bakora gusuzuma umwuka ibinyabiziga bijyana mu kirere, bari kudufasha no guhugura abantu b'abanyamagaraje. Kandi bizakomeza kugira ngo nimba umuntu ugiye mu igaraje amenye amavuta agiye gukoresha gushyiramo, amenye filtre agiye gushyiramo. Ubwo rero inzego za leta zifatanije, yaba Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, yaba RICA, yaba RIREMA, turi gukorera hamwe duhugurira amagaraje kugira ngo bakoreshe ibyo bikoresho bifite ubuziranenge, ariko tunabereka uburyo nimba moteri ivubura umwuka, uburyo bashobora gukora kugira ngo wa mwuka ibipimo bya birimo bigabanuke, imodoka isubire ku gipimo yakoreweho. Rero ni ibintu twatangiye, turi gukorana dukora ubukangurambaga, ariko uko bizagenda bigaragara imodoka yari yagiye igatsindwa, tuzarushaho n'ubundi kugenda twegera amagaraje. Nitubona amagaraje hari atabasha kubikora, ikizaba ni ukuzagenda duhugura igaraje ku rindi, tukora kuko bafite n'ububasha bwo kuba bagabanya bya bipimo. Ikindi nakongeraho ni uko mwarabibonye haza ibintu byo gukoresha imodokari za automatique, cyane cyane kugira ngo abantu babone perimi. Muzi uburyo abantu bahise bubaka ibigo neza bagafata ikigo kimeze nka kiriya cya polisi, nabo bakubaka ikigo bimeze kimwe. Rero ubwo nabwo amagaraje nayo icyo asabwa no gutangira kwitegura, ku buryo nabo bagira uburyo n'umuntu aje gukoresha imodokari ye aba afite uburyo bapima koko yamyuka ikaribuze gusohoka mu igaraje, azi neza ko najya mu gusuzumisha aza gusanga ikinyabiziga cyagenze neza. Rero turi kubikoraho, kandi tuzakomeza gukora n'amagaraje kugira ngo birusheho kugenda neza. Ubwo amagaraje afite uruhare rukomeye cyane mu gufasha abatunze ibinyabiziga. Dr. Edizo, mu gihe iyi gahunda yaba itangiye gukora, wenda turaza no kubaza igihe izatangirira kugira ngo abantu bitegure hakiri kare, mu gihe itangiye gukora nka RBC ifite mu nshingano ubuzima bwacu, mubona hari ikizakemura kuri iyi mibare y'indwara ziterwa n'ihumana ry'umwuka duhumeka? Cyane, kuko unarebye ubundi umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima OMS ugaragaje yuko abantu bageze kuri miliyoni 7 ku isi bahitanwa n'indwara zifitanye isano n'imyuka ihumanya ikirere. Mu Rwanda none ubushakashatsi bwagiye bugaragara yuko abagera kuri 600 bashobora kuba nabo bahitanwa n'ubundi n'indwara zifitanye isano n'imyuka ishobora kuba nayo ihumanya ikirere. Mwumva rero yuko izi ngamba nizishyirwaho, hari inyungu tuzabona mu bijyanye n'igabanuka z'indwara n'impfu zishobora kuba zifitanye isano n'ibyo bibazo. Ariko nanone tunareba amafaranga, ibijyanye n'amafaranga, aho abantu ufashe nk'urugero umurwayi ufite indwara ya asima ajya kwivuza buri kwezi. Iyo ajya kwivuza nibura atangwa amafaranga ageze kuri 30 buri kwezi. Umva ko n'amafaranga menshi ku bantu bageze ku 140 dufite, dutanga amafaranga angana gutyo, tugura ibikoresho, tugura ibipimo agomba kwisuzumisha, tugura imiti. Rero ni ikintu cyiza cyane kije kugira ngo gikemure ibibazo, kandi byagiye binagaragara nuko estimate zaje zikorwa yuko bishobora kugabana nibura ku gihe cya 30%. Izi ngamba zishyizweho mu buryo bukwiriye zikubahirizwa, niba dushobora kugabanya mu kigero cya 30% mu 30% ku mpfu no ku burwayi bushobora kuva kuri ibi bibazo. Na leta ifitemo igihombo gikomeye nk'uko byumvikana. Ayo mafaranga ni menshi agenda ku muntu umwe kubera ubuvuzi bahabwa, ariko kubera leta nziza nyine ikunda abaturage bashyira no ku isonga, baremera bakayatanga kugira ngo twebwe tubone ubuzima bwiza. Dr. Edizo,
urebye izi ngamba zose zigiye gufatwa ziriyongera ku zindi zihari nyinshi zihari rwose zagiye zishyirwaho mu bigo. Nzi ko hashyizweho gahunda yo kugabanya ibyuma bikoreshwa bisohora umwuka. Ibinyabiziga turabizi neza yuko u Rwanda rukora uko bishoboye kugira ngo n'ibinyabiziga biza bibe bifite ubuziranenge, ariko mu gihe nanone haba habayeho ibikorwa bitandukanye nk'ibi ngibi byo gusuzuma umwotsi uturuka mu binyabiziga uhumanya ikirere, mwebwe nko muri Minisiteri y'Ubuzima na RBC nk'ikigo gifite ubuzima mu nshingano zacu, mu gihe haba hashyizweho ingamba zihamye, imikoranire hagati y'ibigo muzakorana muti kugira ngo muhuze ingingo kandi zose zigendere hamwe? N'ubusanzwe hari uburyo dusanzwe dukorana ujyanye no guhana amakuru no kugaragaza burden cyangwa se imibare irimo guhuzwa n'ibibazo bishobora kuba biva muri iyo myuka. Rero tuzakomeza dukorane mu buryo buhoraho, cyane cyane kuri kote ibijyanye n'ubuzima. Ari ibyo tuzakomeza kureba cyane cyane ku mibare, tunagaragaza kugira ngo tubagaragarize yuko izo ngamba zashyizwe koko ko harimo ikirimo kugaragara nka impact. Rero ndibaza ko ni framework ihari yo gukomeza gukorana n'inzego zose uko zihuriye muri uwo murongo. Madamu Kabera, nagira ngo mbabaze ku kintu kijyanye n'imikoranire n'ibindi bihugu kuri iyi gahunda yo gusuzuma imyotsi ituruka mu kirere. U Rwanda ruragendwa nk'uko nabivugaga, ndetse n'amanywa nijoro, nta imipaka irafunguye ku bihugu dukorana ubucuruzi. Buri munsi twakira ibinyabiziga yaba ibinini n'ibitoya, ba mukerarugendo n'abandi bakoresha ibinyabiziga byabo. Nidufata izi ngamba ariko ibindi bihugu bitabikoze, mubona hari icyo n'ubundi bizatanga ku musaruro witezwe kuri iyi gahunda nshya yo gusuzuma ibinyabiziga? Yego, urakoze cyane Bright. Nibyo, iyi gahunda izatanga umusaruro cyane, ndetse Dr. Idso yari amaze kutubwira ko nishyirwa mu bikorwa tubona ko ibibazo dufite cyangwa burden tubona izagabanukaho 30%. Tugiye kubishyira mu bikorwa duhereye ku modoka zacu hano mu Rwanda. Ntabwo izitugenderera ntabwo ziri muri gahunda yo kuba zapimwa ubu ngubu, ariko wenda mu myaka iri imbere nabyo bizaganirwaho turebe. Ubwo mbonereho no kubaza ikibazo wenda n'undi wese yakwibaza, gusuzuma ibinyabiziga iyi myotsi na bya bipimo by'ibinyabutabire birimo ari nabyo bifite ikibazo gikomeye cyane ku ihumana ry'ikirere, bizajya bikorwa kangahe? Ese bizajya bikorerwa rimwe n'irindi suzuma ryakorwaga muri control technique? Urakoze. Iri suzuma ry'imyotsi iva mu modoka rizajya rikorerwa hamwe aho dusanzwe dukorera control technique, kandi tuzajya dusaba rendezvous y'umunsi umwe, uve gupimisha ibijyanye na mekanike, hanyuma ukurikizeho gupima ibijyanye n'imyotsi. Uvuze ati kangahe? Ibinyabiziga bikoreshwa bitari biri muri gahunda y'ubwikorezi, gutwara abantu n'ibintu, buzajya zipimwa rimwe nk'uko n'ubundi twapimaga rimwe. N'ubundi control technique y'amamodoka adakora transport nako adakora ubucuruzi akorwa control technique rimwe, n'iby'imyotsi niko byaba bimeze. Cyakoze imodoka zitwara abantu n'ibintu mu buryo buri commercial, abo bazajya bapimisha kabiri nk'uko n'ubundi muri control technique ya mekanike biri ari inshuro ebyiri. Impamvu ngira ngo tumaze kuyimenyera nuko izo modoka zikora ingendo nyinshi, bityo zikaba zikeneye kuba zisuzumwa kenshi, byaba ari mekanike kureba ko mekaniko cyangwa uburyo zihagaze zimeze neza, bikaba binajyana n'iby'imyotsi. Moto zizajya zipimwa rimwe umwaka. Yego. Alfred, mwiteguye gute gukorana n'abafite ibinyabiziga ba nyirabyo? Hari n'amakampani, hari ibinyabiziga by'ibigo, hari n'abafite ibyabo ku giti cyabo. Turabizi yuko zimwe mu ngamba polisi y'igihugu yirirwa irwana nazo na minisiteri bifite mu nshingano ni abantu bakwepa. Hari abantu benshi bakwepa batitabira gahunda zo gusuzumisha ikinyabiziga, akavuga ati nkorera mu ntara aho ndi ntibazambona, ninjya no mu mujyi wenda ndi bucenge ntibari bumbone, ugasanga ni ikinyabiziga kiberaho gutyo. Mwiteguye gutuma ibinyabiziga byose bikorerwa iyi serivisi mu rwego rwo kurengera ubuzima bw'abaturage?
Murakoze cyane Bright. Nk'uko bivuze, hari inzego dufite z'umutekano cyane cyane izishinzwe traffic police ikorera hose mu gihugu. Twumva rero ko nk'uko basanzwe bagenzura imodokari zakorewe ubuziranenge busanzwe, izo twitaga controle technique, n'ubundi n'iryo suzuma ry'imyuka yangiza ikirere niko bizakorwa. Nimba mubizi neza ubu ngubu igisigaye kiriho nuko akenshi nk'hano mu mujyi wa Kigali ntibakigombera ko nimba wakoresheje isuzuma ry'ikinyabiziga ko baguhagarika. Yego. Imodokari iratambuka, hakaba hari kamera zibasha kumenya ko iyi modokari yakorewe ubuziranenge. Rero ibyo bizakomeza iyo tekinoloji, ubu gahunda iriho no gukomeza gukoresha tekinoloji ku buryo ibinyabiziga byose ushobora kubona ikinyabiziga ku muhanda ukamenya ko nimba gifite ya certificate yuko cyagenzuye imyuka cyohereza mu kirere, ndetse nimba cyarakorewe n'isuzuma ry'ubuziranenge busanzwe. Nk'uko mubizi ariko hari n'indi gahunda yenda tutavuga munsi nkeka ko yagiye isobanurwa kenshi, ibintu byo kwishyura ibinyabiziga dukoresha buri mwaka. Amafaranga azagenda ku binyabiziga dukoresha buri mwaka. Ni ukuvuga ngo ibi bizadufasha kumenya ngo ibinyabiziga biracyariho, ikinyabiziga kirakiriho ko cyishyura amafaranga yo gukora. Gahunda yaravuzweho yuko buri mwaka hari amafaranga tuzajya dutanga cyane cyane ku binyabiziga ariko bitari moto. Icyo gihe n'imodokari bigaragara ko yishyura amafaranga yo kuba ikiriho ikoreshwa, ariko ukabona ntiyigeze ikorerwa isuzumwa. Yego. Ikiriho nuko ubu ngubu nkeka ko namwe mwabibonye, ubu ngubu bakoresha isuzumwa bakohereza message bakubwira ngo ikinyabiziga cyawe isuzuma rizarangira igihe iki n'iki. Rero icyo kinyabiziga kizaba cyishyura amafaranga kugira ngo gikomeze gukora, ariko byashyirwa muri systeme ukabona ko kitigeze gikorerwa igenzura ry'ubuziranenge bwabo bw'imyuka izohereza mu kirere cyangwa se ubuziranenge busanzwe, nyiracyo azajya nawe ahabwa ubwo butumwa ndetse abe yanakurikiranwa. Uko ikoranabuhanga rizagenda ritera imbere, umuntu azajya yoherezwe message cyangwa se ubutumwa bugufiya bumwibutsa. Ariko ikizakorwa nuko abo bapolisi bashinzwe traffic bazaba bari ahantu hose ku buryo nta kinyabiziga kizemera gukoreshwa mu muhanda kitarasuzumwe imyuka cyohereza mu kirere. Ubwo bivuze ko ikinyabiziga kimaze gusuzumwa kizajya gihabwa certificat, icyangombwa kibyerekana. Kwa kundi babaza vignette, controle technique, assurance, bashyireho n'icyangombwa kigaragaza ko yasuzumishije iyo myuka. Tuvuze ku bijyanye n'ibiciro n'agafaranga, abantu bose iyo batekereje kuri service isaba gutanga amafaranga atekereza n'ikiguzi kizajyaho. Abantu bari basanzwe bakoresha controle technique, hakagira ikiguzi runaka kiba kizwe abajya gukora control technique barabizi batanga. Ubu hagiye kwiyongeraho indi service ijyanye no gusuzuma n'iyo myuka mibi ihumanya ikirere. Ibiciro bihagaze gute kubiziyongera kuri icyo kiguzi? Murakoze cyane Bright. Nk'uko umuyobozi wa REMA yarabivuze, ni service ebyiri zaba zitandukanye, ndetse mu gihe cyo uzaba ugiye gusaba rendezvous aho ugiye gukoresha isuzuma ry'ubuziranenge byaba kubijyanye n'umwuka cyangwa se ku isuzuma ry'ubuziranenge busanzwe, uzabona ahantu habiri. No kwishyura uzishyura ahantu habiri. Hari uzishyura service yo gupima imyuka ikinyabiziga cyohereza mu kirere, ubone na service yo gupima ubuziranenge busanzwe icyo dusanzwe tuzi nka controle technique. Rero ku bijyanye no gusuzuma imyuka, amapikipiki n'ibindi binyabiziga byo ku rwego rw'ipikipiki, muzi ko nk'ipikipiki iri ifite amapine 3 byose tubara kimwe, mubona ko na plaque zitandukanye n'izi modokari zisanzwe. Abo ngabo bazajya bishyura ibihumbi 16 n'amafaranga 638. Yego. Ku bijyanye noneho n'imodokari zakorewe gutwara abantu zifite imyanya itarenga 8. Yego. Hatabariwemo umuyobozi w'ikinyabiziga. Ubwo ni shoferi. Hatabariwemo shoferi. Abo ngabo bazajya bishyura ibihumbi 34 n'amafaranga 940. Yego. Noneho imodokari itwara abantu kuva ku 9 kuzamuka hatabariwemo umuyobozi w'ikinyabiziga, no kuvuga ngo uvuye ku 9 ariko hatabariwemo umushoferi, ukazamuka kugeza ku yindi myanya isigaye, bazajya bishyura ibihumbi 51 n'amafaranga 578. Ku bijyanye n'imodokari itwara imizigo itarengeje toni 1 n'igice,
nayo izajya yishyura 51 n'amafaranga 578. Ibindi binyabiziga byose bisigaye y'amabisi y'amakamyo n'ibindi bikoresha moteri bizajya byishyura ibihumbi 49 n'amafaranga 918. Ariho murumva cyane cyane hazamo za modokari dukeneye cyane zitwara imizigo, amabisi n'iki. Abantu bashobora kwibaza kubera iki byagabanutse, ariko niyo mpamvu ko tuzi ko mu buzima bwa buri munsi dukenera imodoka zitwara abantu benshi mu buryo bwa rusange, izitwara imizigo. Murebye rero nuko nguko ibiciro bihagaze. Murakoze cyane. Deje, ni ryari ikinyabiziga gishobora kwangirwa kujya mu muhanda mu gihe bagipimye bagasanga gifite wenda imyotsi iteye inkeke? Gishobora no kuba cyakurwa mu muhanda ku buryo kitemererwa gukora? Iyo utujuje ubuzirane ya standard twavuze, ntabwo uhabwa certificate cyangwa license ikwemerera kujya mu muhanda. Usabwa gusubira mu igaraje bakagukosorera, ukagaruka tukongera tukagupimira. Kugeza ugejeje kuri ya standard yemewe. Ni ukuvuga ngo mu gihe hatarageza kuri bya bipimo byemewe, ikinyabiziga ntikigomba kujya mu muhanda kugeza kibikosoye. Nigeze kubibaza mvuga ibinyabiziga byose birashoboka ko byakosorwa. Nongere nkikubaze muri ubu buryo, nta kinyabiziga gishobora kugera ku rwego kitakosorwa? Igisubizo ni birashoboka. Birashoboka. Bitewe n'uburyo cyamaze kwangirika, mujya mwumva igihe basimbuza moteri cyangwa ngo hakozwe reviziyo ya moteri. No gusanga ikinyabiziga rwose ugasanga ibyo wakora byose uko wakisukura ugasanga aho kigeze ntabwo gishobora kuba cyahura na bya bipimo kigomba guhuza nabyo bitewe na tekinoloji cyangwa ibipimo cyakoreweho. Icyo gihe rero ushobora kuvuga ati nimba ari imodoka isanzwe ugahindura moteri, ko buri kibazo kiri muri moteri. Uburyo moteri ikora, uburyo itwika, niho hari ikibazo cyonyine. Ushobora guhindura moteri, ikinyabiziga kikongera kigavubura imyotsi cyemerewe kuba kutarenza ibipimo cyakorewe. Birashoboka rwose. Ariko hashobora gusabwa ko uhindura moteri ugakora yabera bita reviziyo, cyangwa se bikaba byanagusaba ko uteruramo moteri ugashyiramo iyindi. Mbaze Dr. Edison, watugaragarije ku gihombo leta ifite, ariko ibinyabiziga n'ibipimwa imyotsi nanone twareba n'inyungu dufite. Inyungu zirimo ni izihe ku rwego rw'igihugu mu gihe ibinyabiziga byose byakwitabiriye iyi gahunda kandi igashyirwa mu bikorwa? Inyungu twazishyira mu byiciro bigeze kuri 2. Hari inyungu ku bijyanye n'igabanuka ry'uburwayi, ariko hari n'inyungu ku bijyanye n'amafaranga. Navuze amafaranga umurwayi ashobora mu gihe cyo kwivuza ashobora gutanga buri kwezi, aho ugereranyije ushobora gutanga amafaranga ageze kuri 50 ushizemo na mituweli wenda akavanaho 90%. Ibyo wenda bikagabanya ya out of pocket, ariko umuntu yuko n'ubundi amafaranga iyo atishyuwe n'umurwayi yishyurwa na leta. Hari izindi wenda inyungu turimo gutekereza hatabaye igikorwa ubu ngubu. Hari ikigaragara nuko sinzi iyo mujya mubona mu bihugu bitandukanye aho abantu bambara agapfukamunwa kugira ngo nibura adashobora guhumeka wa mwuka mubi. Mumva rero ntabwo twifuza yuko tugana kuri iyo level aho bizaba ngombwa yuko abantu bambara agapfukamunwa kubera yuko imyuka mibi iba ari myinshi mu kirere. Twagiye tunabibona kandi wenda ni umurongo nshaka gushyira ngo dushimire ingamba zagiye zishyirwaho zifite aho zihuriye n'ubuzima. Muzi Car Free Day yatangije n'ubundi ifite iyo ntego, kandi mu by'ukuri byagaragara yuko birimo kugira ingaruka nziza ku buzima bw'abantu n'umwuka duhumeka muri rusange muri Kigali. Ese ubundi Edison, mushinzwe ishami rishinzwe kurwanya ibyorezo, hari aho imyuka duhumeka ishobora kuba yatera icyorezo? Kuba icyorezo ubundi ni uko haba habayeho imibare idasanzwe ishobora kuba kwiyongera. Ubu mu ngamba turimo ni ugukumira yuko habaho icyorezo. Ingamba zigashyirwaho kugira ngo tusaza kugira imibare itunguranye cyangwa se imibare yiyongera ku buryo twagishyira ibi bibazo byose tukabishyira mu byorezo. Urumva rero iki nicyo gihe cyiza cyo kugira ngo izi ngamba zishyirweho, tutitaye ku mafaranga dushobora gutanga, ariko tureba ku buzima bw'abantu. Mwunganiye kuri icyo cy'icyorezo, muri bya bihe bya COVID twabonye ko hari ubushakashatsi bwatweretse ko
ahari hari umwuka wanduye hajyanywe n'abantu benshi, impfu nyinshi za covid. Ni ukuvuga ushobora kuba icyorezo gishobora kuza, ariko iyo gihuriranye n'uko n'ubundi twari dutuwe turi ahantu hari umwuka udasukuye, noneho kikagira impact iri hejuru kuruta ubundi iyo yakabaye itugiraho, cyane ko na immunity iba yagabanutse kuko urimo guhumeka umwuka udasukuye. Ikindi nagira ngo nunganire Dr. Edson kuri ku nyungu. Hari inyungu direct ku buzima bw'umuntu, ariko hari n'inyungu kuri economy y'igihugu bijyanye no guteza imbere ubukerarugendo. Ba mukerarugendo, tourism, ubundi bijyana n'ukuntu icyo gihugu kiri comfortable, abantu bumva bahajya ntibumve ko hari uhajya ukumva umerewe neza. Ngira ngo ni bake bakwifuza kuba basura igihugu bamaze kubaha ubutumwa ko icyo gihugu gifite umwuka wanduye, baba ari bake cyangwa ni nabo. So uko dukomeza gushyiraho ingamba zo gutuma tugira umwuka duhumeka umeze neza, bizagira n'ingaruka ku batugenderera muri tourism, ku basaba gukorera hano inama mpuzamahanga, atuma guteza imbere urwego rwa sports. Ntabwo wakwifuza gukorera siporo ahantu hari umwuka hahumanye. Aho hose ni inyungu turimo kubona tuzabona iyi gahunda ishyizwe mu bikorwa uko yateganyijwe. Nibyo. Bwana Alfred, izi ni zimwe mu ngamba, ariko ntekereza ko hashobora kuba hari na politike y'ubwikorezi yihariye yo gutwara abantu n'ibintu. Iyi politike y'ubwikorezi mu Rwanda ivuga iki ku bijyanye n'uburyo bwo kurwanya imyuka ihumanya ikirere? Uretse izi ngamba ziba zafashwe, ubundi hari politike yihariye y'ubwikorezi ishobora kuba yafasha mu kurwanya no guhangana ibyuka byoherezwa mu kirere? Murakoze, kuko hari iyo politike. Icyo navuga cy'ingenzi ni uko nk'uko mwabibonye muri 2021 guverinoma yafashe icyemezo cyo gukuraho imisoro imodokari zikoresha amashanyarazi. Yego. Iyo ni ingamba ikomeye ikubiye muri politike yo gutwara abantu n'ibintu, aho imodokari zose ubu ngubu zikoresha amashanyarazi zinjira mu gihugu nta misoro zitanze. Icyo ni kimwe nkeka ko kizanafasha kugabanya ya myuka. Yego. Turabijyana n'imbwe byo gupima imyuka, ariko na ya gahunda yo kuvana imisoro imodokari zikoresha amashanyarazi bizatuma nazo imodokari zigenda zizamuka. Nahoze ndeba, iyo urebye ahantu imodokari ubu tugeze zikoresha amashanyarazi, harimo ariko n'iza hybrid, ubu tugeze ku 8.9%, kandi imodokari za mbere zatangiye kuza muri 2020. Urumva rero ko iyo gahunda iri kugenda itanga umusaruro, tukarushaho no gukoresha ibikorerwa iwacu ariyo mashanyarazi, aho kugira ngo tujye gukoresha ibya mazutu ko twebwe nta niyo ducukura mu gihugu cyacu. Mu bindi yenda nabyo bigenda bikorwa iyo twubaka ibikorwa remezo, babwiye ko imodokari iyi myuka cyane cyane hari icyo igeze ahantu hari umubyigano w'imodokari. Yego. Buriya niho gutwika mazutu no gutwika esanse biragabanuka, kubera ko uri muri vitesi yo hasi ugenda gakeya, kandi hari n'imodokari nyinshi. Imyuka rero ihumanye imodokari zohereza mu kirere irushaho kuba myinshi, mu gihe yenda iyo igenda ahantu hameze neza nta mubyigano, nubwo ya myuka yazamuka ariko ntabwo iba ari myinshi nk'uko yazamuka imodokari ziri ahantu mu byigano. Ibikorwa remezo rero nabyo birafasha mu kugabanya iyo myuka yoherezwa mu kirere, ariko cyane cyane icyo navuga ni ukugushishikariza abantu kuba bava mu modokari zikoresha mazutu na esanse bakajya kuzikoresha amashanyarazi. Yego. Izo ni zimwe mu mirongo ngenderwaho ya politiki yo gutwara abantu n'ibintu. Yenda natwe icyo tureba tubihuza cyane cyane n'iyo myuka ihumanya ikirere, tukabihuza n'irihindagurika ry'ibihe. Ibyo byose, izo ngamba zose zigiye zirimo, ntagiye muri iyo politiki nayo yemejwe muri 2021, harimo izo nakwita pillars cyangwa se imirongo ngenderwaho yo kugabanya imyuka nayo ihumanya ikirere. Tugahuza nanone na Minisiteri ishinzwe ibidukikije, turakorana n'umunsi ku wundi tureba icyakora kugira ngo imyuka igabanuke. Uretse Rwamagana, Kigali, Huye n'ahandi, control technique zihari ziracyari nke cyane, ntabwo ziragera hose mu gihugu. Mu turere hari n'ababa bifuza yuko control technique begera ku rwego rw'umurenge. Bivuze ko abenshi mu bajya gusuzumisha ibinyabiziga bisaba ko bakora urugendo n'ubundi
bajyaho controle technique iri. Cyokora polisi y'u Rwanda baherutse gutangaza yuko habaho na controle technique mobile ishobora kuva ahantu ikimuka ikajya gutanga service ahandi. Hari uburyo muteganya gukorana n'izindi nzego zibifite mu nshingano gutuma controle technique zegera abaturage kugira ngo na rwa rugendo bakoraga rushobora gutuma ya myuka isohoka bajya gusuzumisha bibe byakorerwa hafi yabo? Bright ni urugendo, kandi ngira ngo muribuka dufite controle technique imwe i Kigali, Remera gusa. Hari n'imirongo yageraga hirya kure, ukaba wamara umunsi wose cyangwa ibiri utarabona service. Ubu byarahindutse, umaze kuvuga ko dufite Rwamagana, Huye, dufite Musanze, dufite na Ndera irimo kubakwa nshyashya izarangira muri uwo mwaka. N'ibindi bizakomeza bizakomeza bikosorwa, kuko ubundi gahunda ya leta ni uko tworohereza Abanyarwanda aho bakeneye kubona service ya leta bakayibona itabagoye hafi. Kugeza ubu izo nizo dufite, inshyashya yiyongereyeho ni Ndera, ariko n'ubundi ko dukomeza gutera imbere niko dukomeza no kubaka ibi bikorwa remezo biba bikenewe. Gahunda iratangira ryari? Turifuza ko twatangira ku itariki 18 z'ukwa munani z'uku kwezi twatangiye, ariko nk'uko nigeze kubikomozaho, ubu turimo turafunga za mashini tuzakoresha mu gupima imyuka. Iyo turangije kuzishyiramo tugomba kureba ko noneho zihuye neza na systeme y'Irembo, kugira ngo ntihazabemo akantu na kamwe katuma uwaje gufata iyo service afata wenda iminota myinshi cyangwa amasaha menshi, kandi hari n'indi mirimo agomba kugeraho. Ibyo byose nibimara gukosoka turateganya gutangira 18, ariko haramutse hari ikindi kivutsemo hagati aho nabwo twagaruka ahangaha tukamenyesha Abanyarwanda indi tariki nshyashya yo tuzatangiriraho. Ikiriho nuko nta muntu tuzabwira ngo mwese tujye gupimisha imyotsi bushya nkaho ari gahunda yonyine ugiye gukora. Ugomba gutegereza controle technique yawe wari usanganywe irangire, cya gihe cyo gusubirayo kigeze, ubwo nibwo noneho wajya no muri iyi gahunda nshyashya yo gupima imyotsi. Kandi tuzaba tubibona no mu Irembo, kuko n'ubundi niho tunyura dushaka rendezvous yo kujya gupima gukoresha controle. Ubu n'abandi bariteguye bose, ubwo abashinzwe controle technique bariteguye, gahunda barayifite, barayizi. Turakorana, dufite group, dufite itsinda dukorana, harimo Minefra, harimo Rwanda National Police, harimo RBC na Minisante, twese kugira ngo turebe ko n'Irembo, kugira ngo turebe ko byose bikenewe binoze mbere yuko dutangira gukora iryo suzuma ryihariye. Bwana Alfred, abatunzi ibinyabiziga bo bitware bate? Ni iki mubasaba kugira ngo bagendane n'iyi gahunda inshigiye gushyirwaho yiyongera ku zari zisanzwe? Murakoze cyane Bright. Icyo twasaba abatunzi ibinyabiziga, uhereye kuri moto, ibinyabiziga bikoresha moteri kandi bikoresha mazutu cyangwa se essence, icyo twabagira inama nuko bakwiriye noneho kutajya gukoresha mu magaraje babonye yose. Bakwiriye kuba batangira kureba koko nabo ubwabo, ushobora kubona ukabona imodoka yawe iravubura imyotsi. Icyo ni ikimenyetso simusiga ko imodoka yawe ifite ikibazo. Ukwiriye gutangira, nubwo wagenda ukagabanya, noneho ukageza ku gihe imodoka yawe itagisohora ya myotsi. Icyo tubasaba ni uko batangira kujya mu magaraje yizewe, arahari, kandi koko niba akoresheje agiye gukoresha mu igaraje akabona ya myotsi ntabwo igabanutse, iryo garaje ntakwiriye kwirirwa yongera kurisubiramo. Akwiriye kuvuga ati jewe ndazanye imodoka yanjye ifite ikibazo cy'imyuka, nimugire gute, nimuyinkorere ku buryo itongera kuvubura imyotsi. Ikindi bagomba kwitwararika ni usanga umuntu yagomba kujya gukoresha kumenesha amavuta, guhindura ziriya bisukura imyuka cyangwa se filters, ugasanga yagomba kugenda ku ibihumbi 10, agategereza kujya ku bihumbi 12. Ari kwica imodokari ye, ari kwica moteri ye, bizagira n'ingaruka ku kiguzi azatanga agerageza gukemura cya kibazo. Rero abantu barashishikarizwa gukoresha imodokari yabo, gukoresha service cyangwa se maintenance mu gihe abantu baba bababwiye, amagaraje aba yababwiye, kandi bakareba ko niyo garage nimba ko kibakorera maintenance cyane cyane ijyanye na moteri. Ina ntitugiye kuvuga ngo bya brake pads cyangwa se ibindi, ariko cyane cyane mu kwitegura ino gahunda nuko bagomba kwita kuri moteri
y'ibinyabiziga byabo, bagatangira no kumenya ese ibipimo ni ibihe bigenderwaho, yaba ari garaje babonye yatangiye gupima ibyo by'imyotsi bakaryitabira, kugira ngo nibajya muri controle technique imodoka itazatsindwa bigasaba ko basubirayo, kuko nibasubirayo hari ikindi nacyo giciro nacyo bishyura nubwo atari kinini. Murakoze. Ubwo ni ubutumwa bwiza ku bafite ibinyabiziga, kuko ntekereza ko bafite n'uruhare runini cyane cyane ku bwitabire, kugira ngo bitabire bimwe navugaga byo gucenga babigizemo uruhare bakabyumva ko nabo bibagiraho ingaruka. Ntabwo ari bo bigiraho ingaruka gusa, ingaruka ziragenda zikagera ku muryango, zikagera ku babyeyi batwite, zikagera ku bana bato, zikagera ku muntu udafite ikinyabiziga byaturutse kuri ibyo. Ni nka byandi tujya kuvuga ngo burya ngo unywera itabi mu ruhame abatarinywa nibo bagirwaho ingaruka cyane. Ni nka ya myotsi rero uko isohoka tuyibona, bivuze ko ari gahunda twese tukwiye kugira iyacu, tukaba twanatanga amakuru aho tubona ikinyabiziga kitagiye muri controle, kiba mu cyaro niho ngo gikorera, usanga hari bya binyabiziga byikorera ahantu mu cyaro bitajya birenga karitsiye, za moto tuzi zitagira ibyangombwa zikorera mu muhanda w'igitaka ahantu hamwe ntiharenge. Abo bose barasabwa ko bagomba kwitwararika no kwitabira iyi gahunda. Tugana ku musozo w'ikiganiro, reka dusabe Deje ubutumwa ku banyarwanda badukurikiye muri Dusangire Ijambo ya none bujyanye n'iyi gahunda igiye gutangira nk'uko mwabikomojeho tariki ya 18. N'iki mubasaba kugira ngo twese tujyanemo? Yego, murakoze cyane. Ndagira ngo nsaba abanyarwanda kubanza kumva akamaro k'iyi gahunda. Ni gahunda ije kubera inyungu zacu, inyungu z'ubuzima direct bamaze kudusobanurira. Wowe ufite ikinyabiziga wenda ufite amahirwe kurenza udafite icyo kinyabiziga. Nta mpamvu yuko utacyitaho kugira ngo kigufashe, ariko noneho cyo no guteza ibibazo undi noneho waba utagifite. Ushobora kuba ufite ikinyabiziga ugiye mu kazi bisanzwe, ariko hari umunyeshuri, hari umwana muto urimo unyuraho ku muhanda ujya kwiga. Uwo mwana ari no muri cya kigero noneho umwuka udasukuye umugiraho ingaruka nyinshi, inshuro nyinshi kuruta wenda umuntu mukuru. Mwiteho, rengera ubuzima bwe, unarengera ubuzima bwawe, wita ku kinyabiziga ufite, ugikorera isuzuma igihe cyabugenewe, noneho ko witabira no kujya kugisuzumisha urebe uko gihagaze. Murakoze. Ubwo ni ubutumwa bw'ingenzi. Edison, ku buzima isuku y'umwuka duhumeka ni ingenzi. Nibaza ko ari cyo cy'ingenzi cyane kandi tubiharanire, kuko tujye tubibona izi ngaruka zifata ku bana batoya, abagore batwite, abantu bashaje. Mwumva rero ni ingenzi ko duharanira ubuzima bwiza. Murakoze. Urakoze cyane. Munyemerere nshuti bakunzi ba televiziyo y'u Rwanda, by'umwihariko ikiganiro Dusangire Ijambo, dushimire cyane Madame Kabera Juliette, ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije. Twari kumwe mu kiganiro cya none, turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Dushimire kandi Dr. Edison Rwagasore, ni umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya ibyorezo mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC. Turabashimiye ko twabanye muri iki kiganiro cya none. Murakoze. Tunashimire cyane Bwana Byiringiro Alfred, ni umujyanama mu bya tekinike ushinzwe gutwara abantu n'ibintu muri Minisiteri y'ibikorwa remezo. Turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Ngo tunabonereho umwanya wo gusaba abanyarwanda bose ko twajyanamo muri iyi gahunda, cyane ko ari gahunda y'ingenzi irengera ubuzima bwacu bwite, ariko nanone ikarengera inyungu z'igihugu. Twumvishe igihombo gikomeye cy'amafaranga agenda ku buvuzi bw'indwara zituruka ku myuka ihumanye, twumvishe ndetse n'ibibazo bitandukanye tubishyizemo uruhare. Inama tubona za kwiyongera kubera ko ibihugu byinshi bishingira ku bipimo biba byagaragajwe, ubukerarugendo bukiyongera, ni nako ubukungu bw'igihugu bukomeza kuzamuka. Reka tubashimire cyane. Nge nitwa Turatsinze Bright, mukomeze gukurikira n'izindi gahunda zose televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.